twabonye n'abagore bagera kuri 54 ikintu gitangaje cyane abantu banagarutseho cyane bakande bari urwego rwavuga ngo rufata ibyemezo nk'iricyubera umusenyeri byagenze bite mu gihe cy'ukwezi kose mwaganiraga iki murakoze iyi sinode twakunze kubiganiraho kuva twayitangira mu mwaka hashize imyaka 2 mwaka 2021 ku itariki ya 9 murabyibuka z'ukwa 10 niho utuyoboye muri kiliziya nyirubutungane Papa Francisco yatangije ku mugaragaro urugendo rwa sinode y'abepiskopi sinode idasanzwe idasanzwe kuki kubera ko ari sinode yiga ku buryo kiliziya iriho imibereho ya kiliziya n'uburyo kiliziya isohoza ubutumwa bwayo muri ibi bihe ni sinode ireba abakristo twese babatijwe twese ni sinode ibumbira hamwe bose ababatijwe bose iyo ngingo ireba bose turaza kwigarukaho no mu kiganiro kuko ni ingingo ikomeye idusaba twese guhagurukira icyarimwe tukaba abasangira ngende mu biganiro twagize mu gihe gishize twakunze kubigarukaho ku sinode itugira twese sinode abasangira ngendo mu butumwa bwo kwamamaza Yesu Kristo hashize rero ukwezi kose kwibumbye twatangiye ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 ku mugoroba umugoroba w'igitaramo cy'amasengesho umva hano twatangiriye ko ari ahantu hakomeye iruhande rw'umusimbura wa Petero Papa Francisco yari yararitse birumvikana aba intumwa zose za sinode zivuye ku isi yose nibutse ko abari muri ya sinode bari abepiskopi cyane cyane birumvikana nibo bari benshi abepiskopi n'abakardinali bahagarariye za diocese z'isi yose batumwe n'inteko z'abepiskopi za conference episcopale z'isi yose hakabamo abandi bantu papa we ku giti cye n'abamufasha batumiye kubera imirimo bafite n'akamaro bagirira urwo rugendo rwa sinode muri urwo rwego rero harimo n'abahagarariye ibyiciro byose by'abakristu harimo abiyeguriye imana bahagarariye abiyeguriye imana harimo n'abajene ubwo twari dufite mu muto yari umukobwa uvuka mu gihugu cya Polonye uba muri Amerika uvuze imyaka 25 niwe wari bucura muri iyo sinode nuvuga ko yari sinode irimo abantu b'ibyiciro byose bahagarariye abakristu abalayiki mwavuze abantu b'igitsina gore bari bahari koko uriya mubare hanyuma rero akaba n'abandi bari bahagarariye za kiliziya zindi twunze ubumwe bita za kiliziya z'iburasirazuba twakoze iki rero reka mbihine mu magambo avunaguye kuko murumva kwezi kose ni kwinshi icya mbere simbatungure mpera ku isengesho kuko niryo kintu cya mbere twahereyeho kandi wabonaga ari ryo byose bishingiyeho twatangiye ku isengesho twatangiye kuri icyo kigoroba cy'itariki ya 30 hanyuma hakurikiraho iminsi 3 yose yo kwiherera no gusenga no kwigishwa byari byiza kubona abantu bangana gutyo 360 n'abandi higanjemo abakardinali n'abepiskopi bateze amatwi bigishwa bari mu mwiherero
basenga badusabaga kwigishwa birumvikana kuri cyane inyigisho neza no gushengerera bihagije hahora gisa isakramenturi mu bihe bya pause ku buryo abantu bashobora kujya gushengerera guhabwa penitensia mbese gukora imyitozo itunganya umutima kugira ngo tuzatangire imirimo nyirizina ya sesiyo ya sinode umutima umaze kwegerana isengesho ryagaragaye no mu mirimo ya sinode tumaze gutangira sinode misa buri munsi birumvikana aho twari turi hanyuma amasengesho mu gihe cy'imirimo ya sinode twarasengaga cyane ntabwo ari gutangira gusa no gusoza no hagati mu mirimo ndaza kubigarukaho muri muri metodoloji twakurikije twagize twakoresheje isengesho none garifite umwanya mwinshi cyane yari sinode rero twamaze igihe icyo gihe icyambere twakoze rwose no gusenga no guteka amatwi ro mutagatifu aho twari turi mu cyumba kizwi n'abantu bose cyumba kitwa kitirwe mutagatifu Paul wa gatandatu sale Paul 6 abantu benshi barayizi niyo nicyo papa bonaniramo n'abantu benshi iruhande rwaho hari chapelle yahoraga irimo isakrame ifunguye abantu bashobora kujya gushengerera mu gihe cyo kuruhuka mu gihe cya pause kugira ngo batwibutse ko tutarimo dukoresha hano mu bwonko gusa ahubwo turimo dusenga icyambere ni icyo cyakabiri nacyo kishora kubasetsa no guceceka mwagira muti ni igikorwa se guceceka nibyo ni igikorwa twakoze kandi twatojwe rwose yari badutozaga guceceka kurema ituze kugira ngo umutima ubashe gutekereza neza hanyuma tubashe no gutegana amatwi neza tutavangiwe yewe na telefone badusabaga kuzihagarika muri sale twarimo nta connection ya internet yari ihari kugira ngo umutima uburi mwituze cyo nacyo ni ikintu gikomeye navuga cyaranze ibyo twakoze ikindi ni imirimo nyirizina muri bari batugabanyijemo amatsinda y'abantu 12 12 bari ku ruhande rw'ameza ameza ya muviringo abantu bakaba yicayeho na papa yazaga kenshi ntabwo yazaga buri munsi ariko hari iminsi yazaga nawe yarazaga akicara kuri ku hamwe nabandi kuri ayo meza rero niyo twakoreragaho imirimo navuga ya sinode yo gutega amatwi abandi icyo bavuga icyo nacyo ni igikorwa twakoze cyane iyo ndeba umwanya twateza amatwi mu mirimo ya sinode ntabwo nabaze amasaha ariko ni menshi cyane niyo munini cyane rwose umuntu wese wavuye muri si wagiye muri ya sinode umubajije uti wavuze amagambo angana iki hanyuma igihe wateze amatwi kingana iki usanga gutega amatwi ari byo byafashe umwanya munini cyane gutega amatwi abandi kugira ngo twumve nyine icyo uko za kiliziya z'ahandi zimeze ikindi twakoze rero nacyo cyafashe umwanya birumvikana mugari ni ukuvuga gufata ijambo no gusangiza abandi uburyo kiliziya z'iwacu zimeze ibyo mwavuga muti mwavugaga iki ntabwo twavugaga ibisanzwe biriho kumva bivugwa twavugaga duhereye ku by'abakristu ba diyosezi zitandukanye bagiye bashyira hamwe mu biganiro byabanjirije iyi sesiyo mu gihe cyo gutega amatwi umuryango w'Imana muri ni igihe twitaga igihe cyo gutega amatwi muri diyosezi la phase diyosezene yo gutega amatwi ibyo twavugaga ibyo twaganiragaho
muri icyo gikorwa cyo kuganira mu matsinda mato mato byabaga byavuye muri mu byo abakristo baganiriyeho mu gihe cyo gutega amatwi. Ni ukuvuga rero ko mu byukuri twafashe ibyo abakristo bavuze byahurijwe hamwe mu rwego rwa byabanje tuyibutse ko byabanje ku rwego rw'igihugu, hano twakoze raporo ijya mu rwego rw'umugabane, noneho Afrika yose ubwo nabandi bakoze iby'imigabane yabo, none iby'imigabane yose bijya mu rwego rw'isi yose, mu rwego rwa Roma rwa Kiliziya y'isi yose, bakora icyegeranyo kivuye mu migabane yose, kivuye mu madiyoseze yose, kivuye mu bakristo bose. Ibyo rero nibyo twaganiragaho cyane tukabifata, bari babaga bashyize muri za teme zitandukanye, mu bitekerezo shingiro bitandukanye, noneho tukaba ari byo duheraho tuganira. Icyo gikorwa cyo kuganira nacyo twagihaye umwanya mwinshi, hanyuma rero ibyo kuganira bigasozwa no gushishoreza hamwe ibyo twakura mu biganiro twagize duhereye ku byo abakristo batanze. Gushishoreza hamwe bivuga ko ubanza gutega amatwi byose, noneho buri wese yagiraga umwanya mu matsinda mato yo kuvuga uko yumvise abandi ibyo abandi bavuga, noneho buhoro buhoro mu biganiro tukagenda tubona ibitekerezo by'ingenzi tubona koko umuntu yagumana mu mutima mu mutwe bizakomeza gukora urugendo. Ni ukuvuga ko twafataga ibitekerezo byatanzwe tukagerageza kubisesengura tukageza kubiyungurura, noneho mu matsinda mato uhagarariye itsinda akabivuga muri rusangi, noneho ubwo byamara guhabwa inteko bya bitegezo bimara guhabwa inteko bimwe muri byo bikagenda bifatwa nk'ibitekerezo tugomba kugumana muri sinode, ibindi tukavuga ko nabyo ari byiza ariko bitihutirwa cyane. Ibyo rero nibyo twakoze muri uku kwezi kose, twarangirije nanjye bariho ndangiriza kuri icyo kibazo mumbajije, twarangirije ku murimo wo kumvikana ku nyandiko isoza sinode, ngira ngo abantu bamwe barayibonye inyandiko icyegeranyo mu magambo avunaguye na mapaje nka 40. Iriya nyandiko twese twayikozeho twayitanzeho umuganda, ni inyandiko rwose yavuye mu matsinda yose abakora umurimo wo kubyegeranya bagendaga begeranya ibyo twavuze mu matsinda, noneho birangiye barayidusomera ijambo ku ijambo kugira ngo tuyikosore. Turabanza turayikosora, noneho bakora umurimo wa kabiri none wo kuyirangira wo kuyidusomera irangiye, nibyo twakoze babishyizemo ubwo rangingo burangiye. Barangije bakora ikintu nge nabonye cyarashimishije, nabonye ari cyiza pe. N'ikoranabuhanga ryaradufashije, turayitora iyo nyandiko turayitora. Buri wese yabaga afite akantu ka tablete ka computer gatoya ku buryo bakwereka bati paragrafi niyi urayemeye cyangwa ntuyemeye. Twese tukavuga ukavuga uti ndayemeye, ugakanda kuri yego bakabona nka paragrafe runaka, ariko paragrafe zose twarazemeje kandi ku buryo bw'abantu benshi. Iyo amategeko yari ameze nka paragrafe, iyo habamo nka paragrafe ituzuza amajwi ya ngombwa twari guhita tuyikuramo. Icyerekanye ko sinode icyo nacyo tatuyuretse ko sinode yagenze neza ko ibitekerezo byatanzwe byari bisangiwe na bose, nuko ama paragrafe yose ibyiciro byose bice byose by'iyo nyandiko twagendaga tubitora byafashe umwanya muremure nk'amasaha nk'abiri
abiri n'igiceye gutora paragraph kuri paragraph nikiro twakoze muri iki gihe cyose tumaze hariya murakoze cyane nyiri cyubahiro reka